ni ishyari rye niko mbibona. Biravugwa ko ngo hari agakundi k'abagore bagenzi be bari inshuti bari mu mujyi umwe bajyaga banakorana ibiganiro banaterana inkunga banazamurana. Azigira ca no munyarwanda. Eh. Harya we ntago. Ndayifite ariko yarafropinze natsimfuje kujyamo. Ntago mfite abanzamura. Oya wowe ufite amazu yabere yaba. Ntago mfite abanzamura. Ko harimo inkuru zavuzwe urumva? Zabere kuri hoteli karuka nureka nkavugeho. Ngo ikintu cyabere kuri hoteli urumva ngo abantu babiri babagore urumva hano ndagiye kuvuga ntsinda. Ngo abantu babiri babagore barabafata umugabo umwe. Umwe muri abo bagore arazara nisaza byatari ngo akuramo n'impeta avuga ati divorce ndayitanze. Ni bivugwa ngo deliverance irabanze gakorwa urumva ubundi bakagura urwego kurira. Ariko basha ibintu umwe mwazabihagaritse. Ngo rero icyo kintu cyarabaye haza kuzama akantu kuko hari bamwe bakorewe ibintu runaka urumva abandi ntibabikorerwa. Buriya rero abantu bagendanye sibyo uko byagenda kose ntabwo babura ibintu bashyirana hanze. Ari naho hantu mvugira ngo bariya abantu bamubereye imfura nabo kubera yuko you see kubera yuko nabo hari amabanga ye bashyira hanze. Hari igihe The Ben yagiye nawe muri yo gahunda ya Rwanda Day hanyuma akurizamo gutoroka ako kantu katukagarukweho. Hari icyo bita CV y'umuntu. Ubwo CV ya Ben ushatse kuvuga ko ari ugutoroka? CV y'umuntu ifite icyasha. Ya The Ben ifite icyasha. Ako kantu byonyine nubwo bagarutse bagasaba imbabazi. Sibyo? Ariko ntago bikuru ntago twabyibagiwe ko babikoze. Yesereka ngusuze kandi mwifurize ibihe byiza wo kurikiranya ibiganiro bya The Dynamic Show nizere kumeze neza cyane. Amaze nanjye nitwa Emmy. Nyambifurize kugubwa neza cyane. Ni hahandi hawe ntabwo biruze kumbuza ko kukubwira ko uri umukire. Mvana hinduru ufite amafaranga muri iyi minsi uri umukire. Urayafite? Wowe. Ariko wanshyiriye kamera kwa Emmy. Kagira inkuru. Se nuko bantu umukira. Nze twicara se. Nze twicara mwaho tugikora. Wino hano. Tuvuga iki? Va Yohana. Abantu b'umukristo ariyo nubwa mbere ariko kamara yaragostinze. Se mwaramwirukanye. Se mbaraburize. So hari icyo bita ubuzima gusa by the way yagiye kuri channel yitwa Den. Nani yazi? Ukuri Times mugende mu mushyigikire niho yimuriye akazi ke nanjye ndi hano. Ariko jareka mbabwize ukuri. Ubwo nawe ujya kunyishyuza wagira ngo hari ikintu nyine mwanumye tu. Oya. Mwanumye iki? Kankubwize ukuri. Ntabwo turangizanye. Emmy araza abandi bakagenda. Aguri mwiza. Uzi ko hari ibyo. Ahageze hari abahita bashyibishanga. Ariko ako Emmy. Mbabwiye ibintu biri inyuma yawe. Ariko reka mbanze nkubwire. Hari ikintu kibaho. Oya. Icyo bita kuri 3D wirukanishije ki? Nani ugeze kuri The Dynamic wirukanisha kamarade ijuru uzaribona mu mati usanga mu ijuru nzagusohora. Oya ninga usanga mu ijuru. Wowe ntabwo utuye hano. Njyewe ninga usanga mu ijuru. Ukaba utuye na hariya. Nyine reka nkubaze. Ubu nta bantu watumye bimuka muri iyi nzu. Oya. Nta muntu ujya utuma abandi bantu bimuka. Ariko nta kibazo mfite. Shareka nkubwize ukuri. Ngo na Big Town nirukanishije bakiti. Kandi yari yirukanye bose.
wirukanye boss. Wirukanye boss. Umuntu yiruki. Arya baraka so yakoraga. Dicaye ni muri. No kuvuga ahantu ngi ariko hari icyo bita na bibirira bivuga. Umunyamugisha wese ahageze. Iyo utari umunya. Uravuze ngo banyamwaka bari. Oya, senior. Ubu ngubu. Ubu ngeze no kwa Ben. Ngeze no kwa Ben. Sibyo? Ngeze no kugasa. Ngeze kwa Sabe umwirukane nawe. Ubu ngeze no kwa Sabe nawe yatagenda uretse ko ubu naho mageze nyine. Naho hari ukuntu byahita bigenda. Umuntu ujya umuntu winjira muri office akirukana na boss. Ako ubu ngeze no kwa Ben. Na Pamela yaje. Na Pamela yaje. Hari bidasimburana uzafase. Akabyihore. Nari se just turi kumva muri no mihano twe tuziko tuzabyumva cyangwa ibyo se wari ubizi. Cyangwa ari uziko Bruce Melody wahane Kanombe azagenda kicara kuri pano yahari. Igihe cy'umuntu iyo kigeze nisahira akora nta ntandi buyeri. Nawe cyawe cyarageze utuye mu tugeretse tubiri kandi hari abantu bari kurara hanze cyabyihore. Cyangwa nk'ubizuko. Ne paso kurashira hano dupasura cyangwa mbivuga kuko ubu ngubu nazatse oya ndabivuga ngenda bagabanamo gake gake siko bimeze ubu none none ugeze kuri gahunda kuvuga ngo uburi diaspora yibera hano sawa nyine uri diaspora ya hano ushaka bavuga ngo sinabanyeje abone ndi bati bamujugunyura umwana aragukubita inkoto Sinabaye ndimbati bamwe. Kumubona hirya hari imbere ya. Ke nagiye kuri ndimbati TV mba ndabibonye ngo bamujugunye umwana. Sibyo? Ubu none no kugira ngo ndimbati bamujugunye umwana. Wa mujugunya mu rugo? Urukumva? Ahubwo akajya bakubyaza. Yes. Gute se ubwo umugore kamujugunya mu rugo? Nese se wabibonye? Ndimbati. Muka mushuke. Aza kumuhamagara mbimubwire ko mutangiye kumugira inama y'indi. Nta kumugira inama. Aha, nacyo reka iba prank. Nese ukoze prank niyo wamushaka. Ejo wamuhaga ukambwira atakunda gwaze kuba muri aka kazu kageretse. Jya kuba muri riya ya hariya. Kimironko. Byaba biri sawa. Byaba biri fresh. Ubu nyine urimo uratera ibintu bimeze neza. Uranasa neza. Amafaranga ari heme. Amafaranga rero. Ushaka ngahe cha amafaranga urabizi ko nta muntu nta muntu ujyunyura ushaka ngahe ayo ufite ubona yampaza bari yuma wahazwa ni mise nje zidagwa ibisi yako genderio yagwa nje abantu bagwa kosha nange giye cyanje kizagera sha cyarageze cyanje nange kizagera sha na melody cyarageze mu America twigire na melody cyarageze cyarageze kabisa ariko nishimiye ariko imana niyo nkuru ndamaho ubundi hariya niyo itumenyera yuko udakuye kwiheba sha amafaranga ajya bazaba twicaye inyuma uribuka ririmba indirimbo ngo se na ngo jo nimba ngo jo ngo nijuzi kopesha ngo agakayi akora ni indirimbo yo ndi yakorana na Majid the Black aranuzi ntabwo hariya wakwemeza ko ari Bruce Melody ako buri urabizi ko Melody nuzi umuntu yitwa Amaji ataruri indege n'umunsi n'umwe nari ngiye guseka ariko mbonye arabankura mame Amaji munyanga Amaji yagize uruhare runini muri kariyeri ya Melody runini aye reka nkwibarize ejo bundi habaye Rwanda Day yarabaye ari benshi bagiye bagereranya Bruce Melody bakamugereranya na ba Ben bakamugereranya na ba Medi ba Medi nibyo bagiye muri Rwanda Day ya mbere yanabafashije gutoroka baragenda baherayo rwose barongera baragoroka bamwe banatera n'imbere Ben ararongora Meda ararongora ariko abantu bakomeza guhera mu gihirahiro ngo ninde mwami w'uyu muziki
kubijyanye na Rwanda Day aba aba ibyo navuga nka presentation y'abantu bagiye bagaragara bitewe na nabagiye bagaragara kuri panels ndetse naba muri ntuza zitandukanye muri gahunda zitandukanye ntanu turi bubihurize n'umuziki kwera ko umuziki ugira uburyo ki uba determined bitewe nibyo uri guha abantu n'uburyo bari kubikundamo ku bintu bijyanye noneho no kugira gahunda runaka zimwe na zimugenda ugaragaramo nabyo bifite inyito yabyo ariho ndi bunabihurize n'akantu warumaje kuvuga ko hari igihe The Ben yagiye nawe muri yo gahunda Rwanda Day hanyuma akurizamo gutoroka ako kantu katukagarukweho hari cyo bita CV y'umuntu ubwo CV ya Ben ushatse kuvuga ko ari gutoroka CV y'umuntu ifite icyasha ya The Ben ifite icyasha ako kantu byonyine nubwo bagarutse bagasaba imbabazi sibyo ariko ntago bikuru ntago twabyibagiwe babikoze ntago twabyibagiwe ko babikoze urumva ikindi tujye tubyemera pe nuko tubivuga hanga abantu bagahaguruka na mashoka n'imihoro bagashaka kurwanya umuntu bamutsindagira ati ntukavuge ibi nitugeranya The Ben na Bruce Melody The Ben amaje kuzima pe hakina gihabana cyane nituzi rero ni mbe na bariya generation ye haraba bo muri generation bagiye bamera nkaho bafropinze mu muziki ariko bagira ibindi bintu babarizwamo nka Tom Close barafropinze mu muziki ariko harahandi hantu bubatse kariyeri runaka bafite n'izina yego ariko The Ben sinzi ikiciro namushyiramo kano kanya nta kiciro afite ari unclassified munyihanganire gukoresha rino jambo ari unclassified ahantari ari mu muziki ntitumubona ari mu rugo wehe yes ureka tumwite naniwa mu rugo kuba taranabyara se ngo nimbe na medo ifti akana yenda arakarira twavuga ko afite umurimo uravuze ngo wafite akazi ko kurera umwana turimo twamaboko kurera umwana mu rugo none se The Ben wakoze ngo buri akurera umwana w'uruhinja no kurera umuntu ukuze se ikintu gitasibigoye reka buri Ben afite umurimo ukomeye ariko na medio we arera babiri noneho Rumva wako afite turimo twamako tutumaje kwaguka. Uruze ibintu Benarera. Benarera ibintu ibi. Arera ibintu bibi. Bitatu. Arirera ubwe. Akarera Pamela. Na bimwe biri buze gutuma ari buze kugira hari ikindi kintu ari buze kubona hano gutya. Ngimisatsi. Ntabyo navuze. Icyo cyo tube tukiretse. Tube serious kuri iki kintu twa turi ko tuvugaho. Muri Rwanda Day uburyo ki abantu benshi nagiye mbibona kuri Twitter sorry X yahoze ari Twitter abantu batwitinga ngo kubera iki ngo ari Bruce Melody ngo tari The Ben excuse me kubera yuko ari cyo gihe cye iki ni igihe cya Bruce Melody let him enjoy his time nawe hari igihe kizagera agenda ave mu nzira hazaba rero birahinduka kubera ko na Bruce kuretse na The Ben nawe hari igihe cyageze ntagahora gahanze yego retse urumva ibi ntago biri bunyeze wa mugano uvuga ngo nta rutuguru kura ngo rusombe zose gute se ehe urujo kutugurura kura gusa rugasumba ijosi kubera ko mbere The Ben yari ijosi ntuza Bruce Melody ari urutugu kandi yarakuze aramusumba bivuze ko ntago bikibaho ntibikibaho ubwo hari hani ngo ntibikibaho ubu buri muntu ubu ibintu ku isi ikora rotasiyo yizenguruka urumva itaguma ku kadomo kamwe ukwizengurukana na kwizengurukana n'ibintu no kwizengurukana n'abantu no kwizengurukana n'impinduka z'ibintu ubwo rero nkuko nabishimangiye ntabwo bikuraho yuko The Ben batamuri cognizing nk'umuri legend mu muziki ndetse n'ibintu byinshi yagiye akora ariko ntabwo ni igikiki ariko reka mbabaze ariko tubyemere reka nkubaze kuri we ni igiki uhera uvuga ngo umuntu ni legend ni umuri legend kubera yuko ahantu mera ni igihe aba amaze mu bintu runaka muri kariyeri runaka abo nka nemba sibyo ni umuri legend abase nemba tari legend se buri ko ni dore legend mu kintu urumva legend mu kintu ni umuntu ubufite inararibonye urumva sibyo ariko buri ya se ni umuntu ubufite inararibonye mu kintu kuko abafite experience nyinshi ni inama ya gitangaho icyo kintu kubera yuko ibyo vuze ndabyemeye umugore n'abana akabari Channel Ndimbati TV, Ndimbati TV,
afite na sheri afite n'umwana bamuteye sibyo noneho uburambira ko se buwe ajya kuzana intosho ubwo rero sebu sebu muri sinema no muri legend ariko ni tureba ku zindi career tumaje kuvuga kuri ndimbati ndimbati ni legend kuri sebu ko sebu aracyari singa aracyatakwa papa ntabwo rero turi bumuhuze n'umuntu wa mugani ufite inararibonye mu bintu by'urugo na munyihangano wese siko kuri harwa ntakiri umusingo aracyari singo aracyari siribateri Ngoma ni jihad niwe nabonye. Jihad niwe nabonye. Ugasanga ikisore cy'imyaka 35 ukiratahanga iwawe ngoma. Eh. Aho ariko nago se byaba kivuga ngoma. Byibura yashyiramo na kanyabupfura mu cyecu. None se kuvuga mana ikinyabupfura gike? Ma. Eh ni oya nta kibazo. Nta kibazo pe. Akureba ariko ba ma. Eh none se tari masi mama we. Umubyeyi we. Ee nta kibazo rwose. Uhamagara ute wowe? Mama. Mama. Ee nyine urabyumva hari ikintu biri finyore urabivuga bikumvikana. Inama wabivuga? Ma. Ee ma. Ee. Mama ma ee. Wabihinda. Ati umuntu witwa Ben ni legend umuntu witwa Bruce Melody ari mu bihebye. Abatekereza ko noneho Bruce Melody indirimbo aririmba ibyo akora uburyo yitwara muri social media bidashobora kumukura ku rwego rumwe rumugeze ku rundi ibi byo twabonye ko wa mugani wawe nko kuri kuvuga amaherwe y'umuntu yaje birahura kandi bikagenda neza uko ngo iyo igihe cyawe cyageze n'igitete igitete urakibona ukivomera amazi kandi akagumamo habwa igitete eh nka kiracyo giforomye nka n'uzabaru zifirite eh ukivomera amazi ntavi Nukuvuga ngo rero igitebo sibyo ukivomeramo amazi ntahite nukuvuga ngo ni cyo kintu njye mpora mbwira n'abantu mujye mwirinda gukompara umugisha w'umuntu iyo waje ngo nawuririre rwose kuko nkubonye sore nguciye mu ijambo nubwo bibaye uzu kusa na karara akwemi uri kuganisha uri kuganisha usa na karara izina ry'Imana usa na karara nta kintu umupfa akaba namupfara batika amenya ari ibiki ko abasaza ba kera bakoraga ingendo nyinshi nta muvuga kimwe abasaza papa hari yakoze ingendo nyinshi birashoboka rwose cyangwa na papa we yarakoze ingendo nyinshi birashoboka rwose nta birenzere gapfa abantu turabavandi kandi burya abanyarwanda turabavandimwe ariko nibyo dusoza wenda kuri Bruce Melody twizira mu bindi noneho byo muri no mihanda bice tunagana ku musozo Bruce Melody ukuntu yitwaye kuri pano n'ukuntu twamufataga mu minsi yashize mu myaka yashize kuri wowe nka Leila wirirwa muri iyi mihanda wamuha amanota angahe ku ijana shana yuzuza kubera yuko ni biragoye ninkoresha urugero abantu baranyumva nabi biragoye gufata urugero ngiye gukoresha kuri runteranye n'abantura ngiye gukoresha urugero ruri bunteranye n'abantu akintu rwo bagutwara rega no ese uko ubishuro kariyeri ya music Bruce Melody abarizwamo akaba nafite ntuza akaba anafite nakwita yuko gifitemo ibintu by'ubustari cyane urumva hari abantu bagiye baba abastari bari no muri muzika ariko ukabona bafite n'uburyo kibitwara ukabona ntibabiza cyane ntibanashyushye urumva ntibanahoze ukabona nyina uburyo yitwara mu buryo buri professional bwa kinyamwuga mu buryo wamushyira no mu yindi kariyeri akisangamo no mu muziki naho hose akisangamo mpere kuri Tom Close ariko Bruce Melody rwose pe yiberaho nk'uw'imihanda nyine yaba imyambarire yaba imyitwarire byose sibyo iri mpamvu mvuze ngo nayuzuza yitwaye neza cyane biradutungura twese ku buryo tutari twiteze ko iyi mico turi kuvuga aha ngaha twamubonagamo urumva ariyo
yakabaye yari kumwemera kwitwara mu buryo cyitwayemo kuri pano aho yari kumwe n'abayobozi yitwaye neza pe nibyo nakubwiye ngo igihe cyawe kigeze ibintu byose birikora igihe cyawe kigeze ngira ngo ni Imana iguha ubwenge nyine ibintu byose wisanzemo bikikora yego hari inkuru bimaze kuba byinshi impamvu nayo mvuze ngo Clara Murasa sabe yakoze iki gituma abantu bamwanga icyo yakoze nuko yateye imbere iryo ni ryo kosa afite kubera yuko iteka bajya bavuga ngo nibata umunsi wabonye abantu batakuvugaho kandi ngo bakuvugeho nabi uzamenye kudatwika ntabwo utwika ubimenya neza iyo utwika igihe ubonye abantu bakurwanya igihe ubonye abantu bagusenya ibyo byose nibwo uhituwa nibimenyetso bikwereka yuko ko abo bantu urabarenze urabaruta iki nakivuze ngira ngo nahandi hantu ndavuga ni kubera iki iyi mihanda si no kuri sabe gusa mbivugire no muri rusange kuwe ki imihanda y'umuntu akoze icyiza utaza ngo mukivuge mukikoreho deba ariko yakora ikibi yo n'indivutse uwo munsi irazi kavuga kandi hakanavuka n'amakuru ayo bahimbye barumuna basaza inkuru zikaba inkuru ibintu ni kigaragaza yuko abantu muri rusange ikiremwa muntu muri rusange twanga iterambere ry'abandi kandi tukanishimira n'ibyago by'abandi icyo nicyo bisobanura kuba umuntu ashobora gukora icyiza ntitugishime tunakivuga tunacyamamaze ariko ikibi cye kimuvuzweho tukacyamamaza ni ukuvuga ngo uba warabuze ahantu urwanya uwo muntu ukaba ubonye impamvu noneho yo kumurwanya bajya bavuga ngo hari ukuntu ubona ubura ukuntu urwanya umuntu wabona impamvu ntoya yo kumurwanya ugasya utanzitse icyo nicyo bivuze simvuze ko atari umunyamakosa pe simvutse ko adakora amabara arakorwa kuko ni umuntu twese dukora amabara urumva ariko buri wese agira ubuzima bwe bwite umuntu agira ubuzima ngiye mfite amabara unayashyize hanze ubwo ugenda nakurega ahubwo ko bimeze nge nanakurega ariko bijya bigaragara ko afite amabara menshi ni menshi none se reba nk'iri riri mu mutwe si ibyo reba iri nambaye reba hano ni menshi amabara yara menshi pe sinkubeshye ikiremwa muntu cyose aho kiva kikagera ibaze nka video yawe noneho nk'uko turi gukora ikiganiro ukabona abayafishe ari ati ibintu uri kuvuga vuga uzi gati dore ibyawe ngiye ngewe yagenda gute nka video yawe y'ubuzima bwawe ndavuga mvuga nziga iki se ubundi mvuga ntazi ko video zisa ni saza zajya hanze zabo mu buryo mwe cyane rwose izirahari cyane nyinshi cyane none se maje gukora ibiganiro bingana gute kuri iyi mihanda byinshi se nabuze aho mvuga nabi ku buryo iryo jambo barigaru arikandwanya Clara ubona akuri wowe n'umuntu umumama sinzi nimba ari umumama cyangwa ari umukobwa ntabwo mbizi ariko ntekereza ko ari umumama abari muri ibiriya byose biri kuvugwa bose ni abamama hari na Murungi nawe ni umupapa afite n'umuryango bose bafite biraza kugiraho ingaruka ye ko harimo benshi bavuga ngo ni ishyari rituma yakoze biriya ni ishyari rye niko mbibona biravugwa ko ngo hari agakundi k'abagore bagenzi be bari inshuti bari mu mujyi umwe bajyaga banakorana ibiganiro banaterana inkunga banazamurana zigira cyane umunyarwanda harya we ntago ndayifite ariko yarafropinze nakimfite ntago mfite abanzamura oya wowe ufite amazu yabiri ntago mfite abanzamura umaze kugira abasabu bangahe ntibajya bazamuka ni igihumbi bamaze kuba benshi 300,000 we zo kubapininga nanjye banza ako mwanzamuye bitanyuze muri ya nzira ya deliverance kugira ngo umutse ibintu biri kuvuga ngo aba bantu bose nka macane yongo yaciye muri deliverance nibyo ntabwo nabyemeje ni ibivugwa ngo deliverance irabanza igakorwa urumva ubundi bakagura urwego kurira
ariko basha ibintu umwe mwazabihagaritse ngo rero icyo kintu cyarabaye haza kuzama akantu kuko hari bamwe bakorewe ibintu runaka urumva abandi ntibabikorerwa buriya rero abantu bagendanye sibyo uko byagenda kose ntabwo babura ibintu bashyirana hanze ari naho hantu mvugira ngo bari abantu bamubereye imfura nabo kubera yuko you see kubera yuko nabo hari amabanga ye bashyira hanze ariko wibuke ko hari kintu ngiye kukubwira wibuke ko we numwe nubwo bavuga ari 10 yarabatanze buryo umuntu wagutanze kugukubita inkonje mu mutwe aba yagutanze ariko uko biri kose abanyarwanda se turi ibigoryi yego ntabwo turi amarobo ba programa n'ibyo babwira n'ibyo twemera ibyo tutemera ibyo kuri wowe hari ibyo wakwemera hari ibyo nakwemera n'ibyo ntakwemera kuko harimo inkuru zavuzwe urumva zabere kuri hoteli karokano reka nkavugeho ngo ikintu cyabere kuri hoteli urumva ngo abantu babiri babagore urumva hano ndagiye kuvuga ntsinda ngo abantu babiri babagore barabafata umugabo umwe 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 muri abo bagore arazara nisaza byatari ngo akuramo n'impeta avuga ati divorce ndayitanze amuhereza impeta ngo aranayijugunye ibyo byo rwose subwa yabishyizanze n'ubundi ibyo bintu byaranguye mu matwi ni ukuvuga ngo rero ikintu kikuguye mu matwi inshuro umwe itarenze ibiri urumva kandi kikavugwa n'umuntu urenze umwe ntabwo ndi bukemeze nshingiye kuri ibyo ariko nabwo sindi bugihakane kuko ubwo hari impamvu mwese murabo bose ninde wambabariye nabonye hari abantu bari kugenda bakoresha mu matamunera amafoto y'abandi bantu harimo umwe muri bo bombi ngo yari umunyamakuru umwe bari abanyamakuru babiri kwanza nabo ntari buvuge kuko jyewe ntabwo nje gutangaza intumwa bari abanyamakuru babiri umwe yafashe umwe n'undi yafashe undi biravuga mbabarira abaterankunga baba bantu ko bakaze kuri wowe urabibonamo irihe somo nuko buriya umuntu kabone nubwo yaba ari inshuti yawe bingana gute nda gukoresha icyo kintu ko jyewe nanjye ubwanjye mbanza kwiheraho siniyizere mbere ko nizera abandi bantu uko inshuti bwakika guhinduka umwanzi gacyaka kubera inshuti. Iyo umwanzi bukeka kubera inshuti hari amabanga akuzanira yabashaka kugira nabi, hari amabanga akuzanira y'ibyo ashaka kugira nabi byose arabikubwira. Iyo inshuti kwanzika kubera umwanzi hari amabanga yawe asohora. Sibyo? Ni ukuvuga ngo rero ibyo byose ni cano nabyita ko ari ziri rakurusi. Hari ibyinjira, hari ibisohoka bitewe n'imihundikire y'ibihe mu rwego bushuti bwanyu. Niyo mpamvu rero abantu bakwiye kwitonda urumva yego umuntu ni wabona utuntu ugira ariko nimba hari utwo ubona akuzo yeranje nawe umenye utwe kuryo nashyira ibintu byawe hanze umubwire ati ibi ushyize hanze yenda ntumubere ikigwari nawe ngo ubishyire hanze kumubwire ati none se kuko byanamufasha guhagarika gukomeza kugusebya ukamubwira ati none se nanjye ntangaza ibyawe mbivuge kandi ndatekereza ko buriya nawe rega batabuze ibye ntabwo babuze ibye bavuga none se yari yarabarimo abaneka gusa oya erega reka reka nkubwirire ari ikintu ngiye kukubwira kandi ucyumve iyo haruzi ibyanjye uzi ibyanjye nawe nzi ibyawe nkitanguranwa nkavuga ibyawe nibuke ko nanjye uzi ibyanjye ariko hari umuntu wavuze ngo aba bantu babiri niti si Clema reka mu coaching Clema yavuze ngo aba bantu bombi nibegere karara baganire nk'umugabo n'umugore kuko ari karara afite umugabo saba afite umugore ketchup afite umugabo minga nzima afite umugabo sibyo impanga zose zifite umugabo ari rose afite umugabo kuko sibyo se na sauda bose bafite abagabo urabona ni igihombo ku muryango nyarwanda twumvishije ngo izo ngo harimo abantu mu bantu batandatu barindwi harimo urugo rutandukanye kubera ibi bintu wabagiriye nama njyewe reka mpere ku watangaje amakuru reka mugire inama y'uko yaba arekeye aho abanza arebe bagenzi b'intambwe batera urumva
nimba ari ugukemura amakimbirane bafitanye ayakire bayakemure niba atanayakemura nabo abareke bwo n'ubugwari bwabo burya kwinangira ku muntu umufitanye ikibazo kandi uguzi neza ko wamuhumukiye ntumusaba imbabazi cyangwa se ngo uturishe umutima we nabyo n'ubugwari ntekereza ko ari nabyo byatumye nawe atera intambwe agashyira amabanga ye hanze nubwo atabitari bikwiriye wese burari cyo wakuyemo mu bintu yavuze si nka ya mafi oya kirimo kirimo nyine kubatabizi bari kubifata nk'ibigamba ari ibintu byinshi yavuze n'ukuri wabifashe nk'ibigambo ariko ibintu byose yavuze ubuse mari wowe mu bintu yakuyemo byakunguye nta na kimwe nyine nibyo nyine nkubwiye ariko ngiye mbifitemo inyungu inyungu ndayituri gucuruza inyungu ndayifite ibyibura uraza no kubwira abana ngo ufite imiti ituma bari buze kumera turi gucuruza inyungu irahari yego irahari no kuba turi kubwira irahari inyungu zo zirahari nese ubu turi gutanga inama ku bantu ngo bitwararike ntibakizera abantu ngo babahereze amabanga yabo ku isaha n'isaha yaguhinduka akayavuga iri ni isomo kuko twigira ku makosa no kubyabaye ku bandi uvuga ngo nimba ibi bintu bibaye urumva hari uwari uri mu murongo cyangwa se wari uri mu kintu gisa nk'icyo kuba yenda yakora ibisa nk'ibyabo ari bwitwareka akavuga atejo yaba ari njye nanjye sibyo agakuramo isomo inyungu zo zirahari usibye ko zitari nyinshi kuruta ibyasenyutse nibyo byinshi kuko hari byinshi byashenye imitima hari benshi biri busenyera imiryango hari benshi biri bushyiramo amakimbirane mu miryango yabo bitari bikwiye ko bijya hanze ntitubyishimiye nyine ko bijya hanze ariko kuba biri hanze tubifitemo inyungu ukuri tubifitemo inyungu kuko turi gucuruza ntitukabe indyarya turi gucuruza uko bimeze nanjye ndimo ndabasuta uko bimeze ariko ntabwo ari saa kumi umuryango nyarwanda umuntu ni iki umuntu ni ikiremwa utasobanukirwa kabone nubwo wapfa ukongera ukazuka ni ikiremwa kizwi n'uwakiremye gusa umuntu ni isomo rihora riba rishya buri munsi ariko reka nkubwire hari ikintu bavuga uzi reba bari abagore si batanu batandatu n'umunani hari abari hanze y'imihanda mwaba mumubeshyera hari abari hanze bahuriye muri iriya saga oya bahuriye muri iriya saga reka numve babiri batatu bane batanu ariko hari uwonzi mubeshyera batazi n'uburyo iriya boro yaje uwonzi umwe ngiye namuburanira nka kecapu dukomeze nka kecapu ubu hasigaye timu ya batandatu ese ko numvise bavuga ngo sabe ngongongo hari ngongongo yafashije gusenyera ubwo izo ngo zose zirindwi zose yagiye azinjiramo izo ngo zirindwi sabe waragomba ubu yarabizi umugore mu mwaka umwe sibyo ashobora kugaragaraho ikimenyetso ndabyita ashobora kugaragaraho ikimenyetso kimwe ko ashobora kuba yarasambanye tugendeye ku bimenyetso kimwe ko ashobora kuba yarasambanye icyo kimenyetso mvuga ni inda ashobora gutwita umwaka wose amezi icyenda icyo ni cyo kimenyetso gihari ariko umugabo muri ya mezi icyenda ashobora kugaragaraho ibimenyetso igihumbi ko yasambanye ubu uri kubimbonamo ubwo icyo nshatse kuvuga ni uko hari abagore igihumbi bose baza batonze batwite buri wese avuga ati uyu mwana ni uwawe wumvise icyo nshatse kuvuga hano kuba rero yabagera munsi y'igitangaza nubwo ntabyemeje ni ibivugwa bose ngo abacemo nta mugongo afite se ariko wa mugari wabona rero waba waramuhaye umuti dushyira ku kamoto kakamushye izara karindwi umunani umunani gatatu gatanu icyenda gatandatu icyenda rimwe waba uzi kumara umunota umwe mu gitanda wa muntu ibishanga barabiguta bakajya kureba abafite umugongo muzima yesi neyira reka ngushimire ku kiganiro cyiza tugiranye imana yo mu ijuru ikomeze kurinde
ikubungabunge igusigasire mu mahoro n'amafaranga humura kabisa Imana ikomeze kurinde kandi Imana iguhaye amafaranga yifuza mu izina rya Yesu Kristo. Ariko birava ku bantu dore naba. Iyo nimero mwayumvisha. Bayumvise. Ntabwo ari ubuntu mumpaye nuko nteze imbere muri business, sibyo se? Asante sana. Thank you.